umuntu ugukunda disi we, urukundo ruraryoha. Iyo ukunze umuntu nawe agukunda, urukundo rurakuryohera. Niyori urukundo rwakomeje kumushyira ku yindi ntera. So guys, murabona ko Niyori we ibyo yabigezeho, kandi nibura umunyamuryango wa Miss Nyambo muri rusange cyangwa se wibanga, ndagushishikariza kugira ngo ube wakora subscribe niba utarakora subscribe no kuri Venke Empire, kugira ngo nawe ujye ubona behind the scenes zose zibanga utarinze waruha. So guys, rero murabona ko urukundo rukomeje gufata indi ntera kwa Niyori ho, kandi murabizi ko tugeze kuri episode ya 82 filime yacu y'ibanga. Kandi nimba uyitegereje usabwa kugira ngo ube maso kuri Miss Nyambo ejo, kugira ngo nawe ube wayibona hakiri kare. So guys, rero wowe iyo urebye filime yacu ibanga ukabona za rwivanga zose ziri kuzamo, ubona filime yacu ibanga iri kugana. Ese wowe iyo urebye ibanga ukabona Yves uri hariya, cyangwa se ukabona Date uri hariya, cyangwa se ukabona Mutoni uri hariya, ese ubona bazatuma runo rukundo rwa Niyori na Nyambo urugera kure, cyangwa se bazaruritura rugitangira? Ese wowe kubona ko Yves yamaze gufata umugambi mubi wo kuba yagambanira Niyori ngo bamugirire nabi, ese umugambi yaba amufiteho ni uwo kumwicisha cyangwa se ni uwo kugira ngo abe yatandukana na Nyambo? So guys, rero kugira nawe ibi bintu byose ube wabimenya, ni ukuba ukurikirana zino behind the scenes zose zibanga, cyangwa se ugakurikirana ibanga ntihagire n'akantu kamwe gucika. Niba ukunda ibanga usabwa kugira ngo ube wanakunda zino behind the scenes zose mba ndi gukora, kugira ngo nawe buri kantu kose kuba utasobanukiye mu ibanga ugasobanukirwa hakiri kare, kugira ngo episode iraba irasohoka ejo ube wasobanukiwe ndetse wamaze no kubona ibintu by'urareba. Kandi murabizi ko twebwe tubakunda, niyo mpamvu tuba turi hano tube twabagezaho behind the scenes zose zibanga. Kandi niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndagushimira wahisemo neza kuba wakoze subscribe no kuri Venke Empire. So guys, rero murabizi ko Niyori we urukundo rwo rukomeje kuba rwamugeramo, kandi Nyambo we turabona ko akunda Niyori birenze. Kandi nubwo wagira ute ntiwakora ikintu ngo ubure umuntu uza gusenya icyo kintu wakoze, kabishwa nubwo yaba ari kibi, ariko nahaburamo n'umuntu ukigirira ishari. Ariko Niyori we amashari bamufitiye ntituzaho zabageza. So guys, rero murabizi ko twebwe ibanga tuba turi bafitiye, kandi tugomba no kubicisha amatsiko mu bikorwa byose tuba turi gukora. Murabizi ko hazamo akantu k'amatsiko. Ese wowe nkwibarijeho gatoya, iyo urebye ibanga ubona iri kugana, ese niba uri umukunzi wa filime yacu ibanga, ugiye kugira inama Mutoni cyangwa se Date cyangwa se Yves, wabagiriye ihe nama? Ese ubona Yves cyangwa Date cyangwa se Mutesi, ubona bari abantu hari ikintu bazageraho? Ese ibikorwa bibi baba bafitiye bano bantu bakundana ubona hari ikintu bazageraho? So guys, rero murabizi ko ibitekerezo bari ibyanyu, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho ibikorwa byose by'ibanga, kandi murabizi ko tubakunda cyane. Yazwemo ngo ibagezeho behind the scenes zose zibanga. Niba utarakora subscribe wakora subscribe, kugira ngo nawe ube waba umunyamuryango wuzuye w'ifilime yacu ibanga. Kandi ndagushimira wowe wakoze subscribe, nawe utarayikora ndagushishikaza kugira ngo ube wakora subscribe no kuri Venke Empire. Kandi murabizi ko igikorwa ni icyambere. Ndagushimiye.